nitwa Senior Superintendent of Police Gardner Kirutimana, abanshinzwe ikoranabuhanga mu ishami rya police rishinzwe impushya, ibizamini n'impushya byo gutwara ibinyabiziga. Nkuko mwabibonye iki kigo ni ikigo cyaje kigamije kunoza imitangire ya serivisi ku bantu bifuza gukora ibizamini ndetse no guhabwa impushya byo gutwara ibinyabiziga. Kikaba ari ikigo cyifashisha ikoranabuhanga mu gutanga iyo serivisi. Nkuko mwabibonye rero, haba ari abakora ku bizamini by'impushya z'agateganyo, ku mpushya za burundu, haba mu kibuga, haba no mu muhanda, mwabonye ko ibizamini bikoreshwa byose hifashishijwe ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga uburyo rikoze navuga ko riri mu byiciro bitandukanye. Hari icyiciro cya mbere cyo kubanza kwandika abakandida bashaka gukora ibizamini. Hari icyiciro cyo kureba ko abakandida biyandikishije bakagera hano gukora aribo imyirondoro yabo ariyo. None hakurikiraho n'ikoranabuhanga rishinzwe gukoresha ibizamini. Iryo koranabuhanga naryo riri mu bice bibiri. Twavuga ko hari ikoranabuhanga riri mu kibuga gikorerwamo ibizamini, aho dufite sensa ziri mu kibuga. Izo sensa zikavugana n'irindi koranabuhanga naryo riri mu binyabiziga bikorerwamo ibizamini. Hanyuma iryo koranabuhanga iryo mu kibuga n'iryo mu modoka bimaze kuvugana, bireba icyo umukandida yakoze, bikohereza amakuru mu cyumba gishinzwe gukontorora ikorwa ry'ibizamini. Ni ubwo buryo navuga ko iryo koranabuhanga ririmo. Hanyuma iyo tugiye rero hanze mu gukoresha ibizamini byo mu muhanda, naho twinjira mu rindi koranabuhanga riri mu modoka rikontorora uko ibizamini bikorwa, ariko tukanifashisha ikoranabuhanga rya GPS kugira ngo tugende dukurikirana aho imodoka igeze, ndetse bibashe no guhuzwa neza n'ibyapa biri ku uwo muhanda, kugira ngo amabwiriza atangwa n'iryo koranabuhanga ataza kuba busanya n'ibyapa biri ku uwo muhanda. Ikigo kije kiyongera ku bindi bibuga cyangwa se izindi site zakorerwaga ibizamini. Icyambere kije kwihutisha serivisi nkuko mwabibonye, kuko umuntu uzajya uza gukora ikizamini hano nta mwanya munini azajya ari butakaze hano. Nkuko mwabibonye mu isaha imwe umuntu ashobora kuba yarangije gukora ikizamini yasohotse yasubiye muri gahunda ze. Bimwe no kwihutisha serivisi ku batugana, ikindi kandi no kubaha serivisi ziciye mu mucyo, ku buryo buri wese areba ibyo yakoze, ibyo ahaniwe akaba byibonera, adatekereza ko ari undi muntu waba wabigiyemo cyangwa wamubangamiye. Ni ikoranabuhanga rero rizihutisha serivisi dutanga. Nkuko mwabibonye uburyo iri koranabuhanga rikora, mwabonye ko nta mupolisi uhura n'ukora ikizamini. Ukora ikizamini ahura n'umupolisi gusa amubaza uko ari butangire ibisobanuro by'ibanze. Hanyuma ikoreshwa ry'ikizamini ni system cyangwa n'iryo koranabuhanga ribikora, ku buryo ntekereza ko abibwiraga ko cyangwa se ava ko hari uburyo police hari abibera cyangwa abandi ntibabere nkuko washaka kubivuga. Iri koranabuhanga riri mu byo rigiye gukemura, uburyo abo bantu izo mpungenge bari bafite zizajya zirangirira ku iri koranabuhanga. Nibyo ushobora kumva tuvuga ikoranabuhanga wenda ukumva ko ari ibintu bikomeye cyangwa se ari ibisabwa wa mukandida uje gukora. Mu by'ukuri umukandida uje gukora ibyo asabwa ni ugutwara imodoka uko yabyize. Ikoranabuhanga tuvuga ni iryo ryivuganira gusa, ntaho risaba umukandida kugira ikindi kintu akora mu ubwo buryo bw'ikoranabuhanga. Icyo umukandida asabwa ni ukuba yariyandikishije, kandi basanzwe babikora ku irembo, akaza ku munsi n'isaha yahawe, yagera hano abindi byose baramufasha. Abakozi bakorera muri iki kigo bakamuyobora, bakamwereka ibyo asabwa gukora, hanyuma akajya mu kizamini agatangira ikizamini. Bavuga ko ni igisanzwe ko ni ikizamini cyo kureba uko abantu batwara imodoka, imyitwarire y'abatwara imodoka n'uburyo bubahiriza amategeko yo mu muhanda. Icyo nicyo twahera tuvuga ko ni ikizamini gisanzwe. Aho bitandukaniye wenda ni uburyo gikorwamo, aho abantu baramenyera gukora wenda ibice bine. Ahangaha nkuko twabibonye ni ibice birenze bine ariko bigenda bikurikirana, arangiza kimwe ajya mu kindi ajya mu kindi, ariko ari ikizamini kimwe n'ubundi arimo gukora. Navuga ko rero ntabwo ari ibindi bizamini bishyashya. Ibyo tureba n'ubundi ni ubushobozi bw'umuntu ugiye gutwara ikinyabiziga mu muhanda. Ibyo bice nk'uko bivuga ni ibice biri mu kibuga. Twavuga ko hari umurongo batangiraho ikizamini. Ikizamini kigeraho gitangirira naho kirangirira. Iyo rero atangiye ku murongo batangiraho ikizamini,
yubahiriza ibisabwa, azaba yabyigishijwe ndetse yanabisobanuriwe. Iyo avuyeho akurikiza kujya guhagarara ku buhaname, ibyo abantu bamenyereye kwita nka demarage. Iyo arangije aho ngaho afite uburyo ahagarara, agomba guhagarara amasegonda 3 ariko ntarenze amasegonda 9, akirinda ko ikinyabiziga kimusubirana inyuma. Ibyo byose ni uko basanzwe bahagarara ku buhaname n'ubundi basanzwe babikora. Hanyuma iyo arangije aho ngaho ajya kunyura mu nzira aho bahunga inzitizi. Mu guhunga inzitizi ni uburyo bumwe n'ubundi busanzwe bukoreshwa, mujya mubibona rimwe na rimwe, ugasanga hari impamvu yatumye umuhanda bawufungwa igisate kimwe bagakoresha ikindi, wagera imbere ugasanga cya kindi bari bafunga bagifunze bagushubije mu cyo haruguru. Ibyo nabyo tuba dushaka kureba ko umuntu utwaye ikinyabiziga nagera aho ahura n'igihe nk'icyo ngicyo na situation nk'iyo ngiyo ko azabasha kubyitwaramo. Iyo avuye aho ngaho rero akurikizaho ikizamini cyo kunyura mu masangano y'umuhanda aho banyura bazunguruka, ibyo dukunze kwita rompuwe, akayinyuramo akerekana aho asohokeye. Kuko abantu benshi mu muhanda mwese murabibona, mukunda kubibona ko tugera muri rompuwe twese tukabyiganiramo, ugasanga umuntu yinjiye muri rompuwe ntiyerekanye aho ashaka gusohokera. Aho umuntu anyura tuba tuhazi, ariko icyo tuba dukeneye ku muntu winjiye muri rompuwe naho ari gusohokera, kugira ngo wowe umukurikiye umenye nawe niba uri umujyi inyuma cyangwa ni umujyi ku ruhande bitewe naho ushaka gusohokera. Nkuko mwabibonye rero muri rompuwe harimo inzira 3 umuntu ashaka gusohokeramo. Mushobora kuba mwinjiriyemo mwese mutari gusohokera ahantu hamwe, bisaba ko werekana aho uri busohokere, bigafasha ukuri inyuma kugira ngo nawe amenye igihanda ari bufate. Ikindi nkuko mubizi bisaba ko ugiye kwinjira mu masangano y'umuhanda banyura bazunguruka arabanza akareka ikinyabiziga cyamutanzemo kigatambuka. Iyo gisanzemo ikindi kikirimo gishobora kugira ikibazo nawe kikamuteza ikibazo kikamubangamira ku rugendo yari afite. Ni byiza ko ategereza ko avamo. Iyo avuye aho ngaho rero tujya ku kindi kizami cyo guparika ku ruhande, uburyo bahagarara ku ruhande rw'umuhanda. Nakirangije kugikora arongera akajya gukora ikizamini cy'uburyo bahagarara basubira inyuma, nk'ibyo dukunze kuvuga guhagarara muri garage, cyangwa uburyo baparika mu igaraje wawe winjira ujya guparika mu rupangu cyangwa mu rugo iwawe. Noneho wavamo aho ngaho ukaza gukora ikindi kizamini nanone cyo kureba uburyo uhindura vitesse. Hariho amabwiriza y'uburyo icyo kizamini gikorwa, bashaka kureba ko umuntu ukora icyo kizamini azi kubahiriza ese vitesse ijyana n'umuvuduko ungana gute. Ibyo nibyo tuba dushaka kureba. Ibyo rero iyo birangije arongera akagaruka aho umurongo usoreza ikizamini uri. Ariko hagati aho hari n'ikindi tubasha kureba, ese umuntu utwaye ikinyabiziga atunguwe ari mu muhanda ahagarara gute, amenyesha abandi bayobozi b'ibinyabiziga gute, kugira ngo nabo ibyo yirinze bo bataza kubigwamo. Niyo mpamvu mwabonye araho atungurwa agahagarara agahita acana amatara ndangacyerekezo icyarimwe, kugira ngo amenyeshe ab'inyuma ko hari ikibazo kibaye imbere nabo babashe kwitonda. Iyo avuyeho rero niho agaruka ku murongo usoza ikizamini cyo mu kibuga, akaba aragishoje, yaba yagitsinze agakomeza mu kizamini cyo mu muhanda. Ugiye gukora ikizamini atangira ikizamini afite amanota 100. Amanota mbese tuba twumva ko yarize, imodoka arayizi, waje kwerekana ubumenyi bwe. Niyo mpamvu tumuha amanota yose ahwanye n'ubumenyi yakabaye afite nk'umuntu uje gutwara cyangwa gukora ikizamini cyo gutwara ikinyabiziga. Hanyuma iyo agize ikibazo cyangwa akagira twabirantega dukeya dutuma amanota agabanuka, ikoranabuhanga rirabimwereka. Ariko nanone tuba twamubwiye ko agomba kwirinda ko amanota yamugabanukana cyane akajya munsi ya 80, kuko gutsinda ikizamini ni 80 kuzamura. Bivuze ko ashobora gukora udukosa dutoya dutwara amanota makeya, ariko n'ubundi agatsinda ikizamini. Nibyo amanota bayabona kuko muri iryo koranabuhanga riri mu modoka hariho icyo nakwita nk'isakaza mashusho, cyangwa se ikintu kimwereka ko amanota yariho, abayareba ndetse n'ikosa akoze ababibona ko amanota avuyeho. Agakosa gato gakorwa